Insanganyamatsiko y'umuryango w'ibihugu bya Afrika y'Iburasirazuba hari uko ugomba gushingira ku nyungu z'abaturage iterambere ryawo rikayoborwa n'abikorera. Bamwe mu bikorera twavuganye bavuga ko bafite icyizere ko ishyirwaho rya Dr. Peter Mathuki kuyobora uyu muryango rizafasha kwihutisha iterambere ry'ubucuruzi mu karere, kuko yari asanzwe ari umwe muri bo. Kuri twebwe ibintu byadushimishije nk'abikorera, ibintu byadushimishije kubona umwe muri mugenzi wacu ari we watowerewe kuyobora uwo mwanya. Twizeye rwose tudashirikanya nta kigana muri ibyo twita NTBs, imbogamizi ziriho mu bucuruzi bw'akarere zose arazizi, n'umubare wazo arawuzi, n'izari zimaze gutunganywa arazizi, n'izisigaye arazizi, n'izigera zivuka arazizi. Imishyikirano yose twakoraga n'inzego zitandukanye mu karere arayizi, azaho yari igeze, igamije guteza imbere ubucuruzi. Rero turizera rwose tudashidikanya yuko urugaga rugiye kurushaho gutera imbere mu byo dushinzwe guteza imbere ubucuruzi mu karere, kuko uwo dukorana nawe ni umwe muri byo ibyo bintu yari abirimo kandi agiye kubigumamo ku rwego rutandukanye. N'ibyishimo rero byinshi kuri twebwe. Michael Icyura, umusesenguzi mu by'ubukungu mu kigo cya Ernst & Young, asanga mu by'uyu mugabo w'umunyakenya warashyizweho kuyobora ubunyamabanga bw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba agomba kwitaho ku ikubitiro ari ugushakisha uburyo haboneka amafaranga ashorwa mu mishinga itandukanye y'uyu muryango no guhuza isoko rusange ry'akarere n'irya Afurika ryatangiye gukora. The first thing that he has to address and almost immediately is funding. Ikintu cya mbere agomba guhita yitaho ni ugukusanya amafaranga. Hafi kimwe cya kabiri cy'ibihugu by'ibinyamuryango bya EAC ntibyishyura neza uruhare rwabyo mu muryango, bikadindiza ingengo y'imari. Rero icyo agomba gukora gitangira inshingano nk'umunyamabanga mukuru ni ugukorana n'ibihugu bikishyura ibirarane. Ikindi ni ukwihutisha ishyirwaho ry'ifaranga rihuriweho mu karere ndetse no guhuza isoko rusange ry'akarere n'iry'umugabane wose, kuko bireba cyane cyane ibihugu bya EAC. Mu kiganiro yagiranye na RBA kuri telefoni, Dr. Mathuki yavuze ko icyizere abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa EAC bamugiriye kimwibutsa kutabatenguha, aho yagaragaje ko mu byo azakora byihutirwa harimo no kwihutisha iyinjizwa muri uyu muryango igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko ari isoko rinini. First and foremost, I thank the EAC heads of state and members of the summit for their. Ndatangira nshimira icyizere abakuru b'ibihugu bya EAC bangiriye bampize inshingano zo kuyobora ubunyamabanga bw'uyu muryango. Nzakora ibishoboka byose kandi mfite icyizere ko umurongo nzahabwa n'ibihugu bigize uyu muryango n'ubufatanye bw'inama y'abaminisitiri ku bufatanye n'abakozi b'ubunyamabanga bizagarura icyizere cy'uyu muryango. Ni ukuwubakira ku bantu ukayoborwa n'abikorera. Nizeye ko abikorera bazashobozwa kubahiriza inshingano zabo. Birumvikana kandi ko ubufatanye hagati ya za guverinoma n'abikorera bikenewe cyane cyane muri ibi bihe duhangana n'icyorezo cya COVID-19 n'ingaruka zacyo, kugira ngo ubukungu bwacu busubire ku murongo tubyaze umusaruro amahirwe atangwa kuri uyu mugabane wacu. Ikindi nzitaho cyane ni ukwihutisha ishyirwa rya DRC muri uyu muryango wa EAC, kuko ririya ni isoko rinini tugomba kubyaza umusaruro, kandi nk'uko twahawe umurongo n'abakuru b'ibihugu tugomba kubiha agaciro k'ibanze. Abikorera bo mu Rwanda mu buryo bw'umwihariko nabo ngo bafite icyizere kuri uyu mugabo wigeze no kuba umudepite mu nteko ya EALA, nk'uko Steven Ruzibiza, umuyobozi nshingwabikorwa w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda, yabitwandikiye ku butumwa bugufi tumubaje uko yabyakiriye. Yagize ati "Tumwifurije ishya n'ihirwe mu mirimo ye mishya ikomeye, kandi twizeye ko ubwo avuye mu bacuruzi bitazatugora kumusobanurira akamaro ko korohereza imigendekere y'ubucuruzi mu karere." Ruziga Emmanuel Masantura, Kigali.